kujukita biraho simza gusaza nk'abasatsi babasaza tubura tubura intakuraza. Hanyuma ikipe ya Vitale Rayon Sports irasubukura imyitozo uyu munsi. Amakuru ahari nuko imyitozo iraza gukoreshwa n'umutoza Mohamed Wade, n'ubundi nk'umutoza mukuru araza kuba ari kumwe n'ubundi na preparateur physique, ngira ngo abantu barabyibuka ko ari aba isaga ivuga ko yahagaritse yamuhagaritse n'ibindi bitandukanye byari impamo yari yafashe icyemezo, ariko komite yaramubwiye ngo ubuyobozi bwa Rayon bwaramubwiye ngo wowe uri umukozi wa Rayon ufite ububasha bwo guhagarika umuntu, ahubwo wowe umukorera raporo twe tukicara nk'ubuyobozi tukabirebaho. So impamvu yari yamuhagaritse nuko igihe cyo kuza cyari cyaratinze, donc yarengeje igihe yari yahawe. Ndavuga aya bonga umutoza wa Siri hanyuma baraba bari kumwe ubu nta kibazo baraba bari kumwe ubu nta kibazo yego baraba bari kumwe. Hanyuma abakinnyi ba Rayon Sports b'abanyamahanga bamwe baraje abandi ntibaraza, byari biteganyijwe ko bose bagomba kwagera bitarenze ku itariki ebyiri hari ku munsi w'ejo, bivuze ngo hafi ya bose baraza kuba bahara. Batari buze kuboneka ni Manu uri muri ekipe y'igihugu, abandi bose baraza kuba bahabaye, ndetse na rutahizamu wabo Gomis umaze gusinya aya mezi asigaye. Niki umuntu yavuga kuri ekipe iri buze gukora ini nkuru ikorasi yabereka amafoto ya Gomis asinya amasezerano yego. So kuri Gomis rero amakuru ahari n'ubundi ni yayandi, ntabwo nge ndamubona, sinshaka kumwemeza cyangwa ngo muhakane, sinshaka kuvuga ko ashoboye cyangwa adashoboye, sindamubona. Ariko nshingiye ku makuru nkura ku bakinnyi, abakinnyi ubwabo barakubwira ko uyu muntu ko ariko arusha ba rutahizamu muri Rayon Sports arifite, abandi bakakubwira ko ngo nta pressing, abandi bakakubwira ko mbega ni gutya, bamwe baremera abandi ntibemera. Nanabonye ku isi ariko biteye, hari abemera De Bruyne hari abatamwemera, hari abemera runaka hari abatamwemera. So, ariko bose bahuriza ku kintu kimwe bakavuga ko uko ari kose ararusha abo Rayon Sports yari ifite, bivuze ngo kuza kwe egari ko ese nari busohoke muri Rayon. Ese narasohoka ryare? Rayon Sports yegereye Amis Cedric yamaze kujya Burundi. Cedric ari mu minsi mikuru, urabizi ko Cedric yari yaciye bugufi yemerera Rayon Sports ibintu byose bishoboka. Rayon Sports iseta ibirenge, guseta ibirenge Cedric ahita afata gahunda yegera Burundi. Ubu Rayon Sports niyimiribuka kuri Cedric, Cedric ari Burundi yavuze ko azabasubiza ejo kuwa kane, atabashubije Esena arakomeza, nabasubiza kemera gusinya Esena arahita asohoka, Cedric yinjira Rayon Sports imyanya biruzuye. Nicyo bisobanuye. Ariko stiri nubwo Esena yahaguma Rayon Sports yari gifitemo umwanya, ariko rero ntishaka gutunga bataka bane babanyamahanga, urumva ni batatu babanyamahanga kongera Prince bagahita baba bane. So bagahitamo kuvuga ngo niba Esena yahembwaga 170,000 turemera dushaka ni 780,000 Cedric tumuha icyo cy'5 byibura ntibize kutujyana mu mibare myinshi. Naho ngaho ikipe bita Rayon Sports iri icyo umuntu yavuga cyane yitima kuri ikipe bita Rayon Sports ubwo bariyo baza kwigira mu myitozo bakajya kuri ikipe yabisubukura imyitozo itegura champion. Ariko umukinnyi wasinye ni umunyamahanga wa 9 ni bataru wa 10 ubwo no kuvuga ngo yitwa Gomis umwe ari Seni Kamara babiri yego Esenu batatu Charles Bare bane batanu Ojera yego batandatu Yusef barindwi Ruvumbu yego umunani Majariwa Manu 9 Manu muzamu 10 na Tamari izabitunza abanyamahanga 10 nubwo Esenu yagenda ni 10 nubwo Cedric ari tayinjira yego abanyamahanga 10 yego igomba gutoramo bane izajya bifite buri gihe bane batandatu prito izajya bifite bane ubwo ni batanu uko umunyezamwe uko byagenda kose bazajya cyangwa yaragiye mugadamwe yaragiye mugadamwe yaragiye kabisa hitimana ntabwo amushyizemo nawe nashyizemo abanyamahanga 10 kwari benshi hano ni benshi hitima guhemba abanyamahanga 10 ni benshi payiro kane nta uri hasi umuntu ari kuri sare yo hasi ni ntuza nubundi ntuza nubwo yese no bagomba kurekura se none ari kuri 100 abandi bari ku bwatsi bufatika imibare sinzi uburyo Rayon Sports iri kuyikora rwose aho batari imibare iteye ubwoba
Iyi mibare ntabwo numva uburyo Rayon Sports iri kuyikoramo rwose. Iyi mibare ntumva kuremereye. Rayon Sports uwitwa Arsene Camara ni umukinyi bigaragara ko bose bashobora kuba bibari beshe yo gusinyisha. Amakuru mfite ngewe ngeraho. Kugeza akakanya. Nuko nta lisansi bashaka kumusabira. Kugurumba nyine baramusinyisha. Nyese ugira ngo ni byaba ari sawa sawa ugwetemo. Ukamuhemba nacyo bitwaye. Ntago yakureka. Kigihombo. No kutamwirukana. Nicyo wamwirukana kunage kafu. Nicyo twavuga nyine. Ntago usanga amezi atanatu agiye kugucisha amazi. Nye usanga agiye kugucisha ubwatsi. Ese nkubeshye. Iyo pressure gusinyisha umuntu huhu. Nta muntu umurwanira. Rayon Sports gukiye yigize. Urumva atari hatari. So bivuze ngo kuri Rayon Sports nicyo ngicyo umuntu yavuga ikindi Rayon Sports yacyarimo gushaka umutoza wungirije ntibaramubona. Aromami byaranze ntibyakunze. Aromami nta nubwo bigeze bajya mu mitsi y'amafaranga. Aromami yababwiye ko yifuza gukomeza kuba umutoza wa ekipe ya Etoile de l'Est arimo arashaka Espoir kandi arimo gushaka n'ibyangombwa. Hanyuma ibyangombwa nabibona azakomeza kuyitoza yanga kuza. Hari abatoza ntakubeshye reka mvuga urutonde rw'abatoza bagiye bashaka kuza muri Rayon. Hari abo rero yishimiye ariko yifuje hari n'abayihamagaye. Barimo ba kamarade bana mwana ibi ni ukuri ntekereza ko niduhura none atazongera kukumbwira ngo namutwerere ikipe atashaka. Mushya koca. Ameze neza nanjye nabonye wunyifurize. Barimo Eric Shimimana. Barimo Sogonya Miss Chishi. Ari amafoto ya Gomisi. Barimo Seninga. Harimo utari kuvuga. Politico Style nayo yasabye. Barimo Rubona Emmanuel. Rubona. Ego. Barimo ni benshi bifuje. Ni benshi bifuje kuba bajya kuba. Nawe tayaje. Ni benshi bifuje kuba bajya kongereza ikipe ya Rayon Sports. Bose se ntibavuga igifaransa n'icyongereza. Bose abo ngabo mvuze nta n'umutazi ururimi bose barize. Bose. Biracyaraho, biracyarimo yegere. Aho hagati ntibaramenya ngo ninde uzakorana na Mohamed Wade. Abandi ndi propose kavuga ngo kuyu why not batafata rwaka ngo bamuvane mu bari n'abategarugori. Rwaka yungirize none ikipe y'abana n'abategarugori bayishakira undi. Ariko muri abatoza mvuze bose ku kigero cya mirongo cyo hejuru kurusha abandi reka ndeke kuvuga mibare. Umuntu ufite amahirwe menshi kubera ko yatanzwe n'umutoza yitwa Rubona Emmanuel. Yatanzwe n'umutoza bita Mohamed Wade. Baraziranye cyo sinzi aho bamenyaniye ubona ngo niwe wamuhamagaye niko nabimenye. Sinzi aho bamenyaniye yaramuhamagaye wamusabira ko bakorana. Toza nawe atanga proposal mu buyobozi yatanze Rubona Emmanuel kabisa. So bivuze ngo ahari hurizo no kwibaza ngo ese abariyo biraza gukunda biraza kugenda gute. Bamwe bati batiye Emmanuel nago uri rubona se. Abandi bati turenga urwo rwego. Abandi bati Olivier Karekezi ni yari umwana wa Nyamukandagira. Ntiyatsindaga Nyamukandagira buri munsi kandi agatwara igikombe. Yati ibyo ntaho bihuriye akazi ntaho bihuriye. So muri make ni benshi ngewe umurongo nari mpagazemo wanjye nka Anta. Nk'umujyanama. Muri reyo. Namo yandi makipe bakugishije inama. Bangishije inama kuko simba muri komite zindi umukozi wa Rayon. Ariko inama nabagiriye ntabwo bigeze bayikurikiza. Narababwiye ngo umuntu bita Mohamed Wade ntari ku rwego rw'abakinnyi ba Rayon. Ntari kuri level ya Rayon. SG niwe Muhamia ubwo yihamagara abakinnyi b'abasiniya ba Rayon bose barwatubyaye ba Aimable ba Keve bande bose bamajari wabande ba Ruvumbu bose. Baramubwira bati twatwara igikombe ariko umutoza mumure kure ntagari ku rwego rwacu. Biranga birangira ubuyobozi bufashe icyemezo cyo kuvuga ngo bagumane nawe. Niyo mpamvu uwo bazana wese ni sambaratika n'ubundi nta uwo bazana wese n'ubundi ni yare nibashaka bahera ubona nibashaka bahe kamarade nibashaka bahende. Ariko ikosa ribi yakoze basenga Imana bizakunde ni ukukomezanya umuntu bita Mohamed Wade Itima. Wade ntiyagomba gukomezanya na reka tusore narabonye isahabu bwiza bwawe.